ari indushyi kuriya. Urashaka umuntu atabareba mu mutima w'umuntu gamenye ikirimo. Undi biratangaje ko n'umukobwa mwiza nkuriya uteye kuriye aza yaka akazi ko mu rugo. Ubundi umukobwa mwiza nkuriya yakakwiye kuba ari muri biro yandikisha machine buri kintu cyose. Yateretse birabyiso byiwe. Ukuntu aberewe. Ahubwo umva. Genza mubaza niba yarize. Mujyane Kampala ajya ncururiza. Wow. Umujyane muri rya duka ryayo nyine ajya tereka birabyiso by'iniranzobe yiwunda abagande bazo birukanka. Cyane kabisa. Ko nawe ko yatereka nabonye abizira. Ariko uzabunze kabanza akora akazi kenshi amusha. Sefe. Aza kushaka umunyima. Oya. Sefe uzari kupange. Ariko wenda wapanga nko mu mezi nk'atatu ari imbere. Ngacana ngo humba. Kanyana bite? Nibyi. Amakuru. Ni. Suwa bagwaye cyaye mu gitondo. Naje na kimwe. Akindi kibazo ufite? Nibyo. Akira, humura ntago ari umushahara wawe. Urakoze. Ikindi kibazo cyose uzajya ugira. Cyumbwira ngibasha kugikemura. Sibyo? Sibyo? Ngo mwari inshuti ngo ari umunyamabanga wawe. Ngo amabanga wari uyabitse kandi nawe yarakukiye yawe. Byose yarabimbwiye. Yakubwiye byose. Erega mama twaranaga no kuburira. Yamfataga nk'umugabo we. Impamvu rero ntacyo yamishaga. Ariko mama kanya. Koko ko ari inshuti na mama. Na mama akaba yarambwiye ko mwari inshuti. Wamba barukambira umuntu wishe mama. Mama wawe uyoboye ko yapfuye yapfanye n'umugabo wanjye. Mama kanya. Umuntu wishe mama. Nzi ko mama yagiye mu ijuru. Ariko umuntu wamwishe azaba barakiteka. Oya ihangana. Ihangana. Mwiriwe neza. Uraho neza. Kanya bite? Kugarutse. Nje kumva utundi twenda ngomese. Imyenda usanze maze kwitanga. Nambore basi yaba ari byumba ko kumubona amafaranga. Nabyoza nabyo. Kandi ndabona ufite amagambo menshi we numbwire. Nukuri mumfashe nukuri. Niyo byaba byombo niyo ari gukora pino nzu ndabikora. Ariko se kunde uri umukobwa mwiza ufite isuku. Igiki gituma ugenda usaba akazi ngo kugufura kugira gute? Ubundi birangora kubivuga. Uko ndagutse iwacu papa yari afite imitungo myinshi cyane. Mbwira nta kibazo. Humura mbwira. Ariko sundi warize? Narize. Narangije umwaka wa 6. None se wakujyana i Bugande nkakwihera akazi ko ari bomba? Ntabwo nava mu Rwanda. Ntabwo najya i Bugande. Mfite umuhungu dukundana kandi ashobora kuzaza akambura. Ese undi umwana wamusize ko ndana n'uwo muri? Umwana hari umukobwa uncumbikiye niwe wamusigaranye. Gusa wakwirirwana umwana wirirwa umuzengurukana koko. Noneho rero usanze imyenda nayitanze byo kuvuga ngo ibyombo ngahigumira.
nkabaha amafaranga. oya wowe ngwino wibere muri uru rugo sibyo nk'umwana mu rugo mwabyemera naguma hano ahubwo reka magume nona kandi nakwemereye nose ndansubira gukora iki ni ukuri ko bamufashe naguma ahubwo se n'umwana nzamuzane oya ntabwo wazana umwana muri uru rugo urareba umuntu umusigire wo kugufasha okay ariko nta kibazo umwana nzajya ndeba uburyo nkora nkamushira nashaka uturyo nkamushira umufashirize ahari kugira ngo nawe ubone uko ukora imirimo bose muraniza telefone umukobwa mubwire ko ntakigarutse man urakoze cyane nzajya nkoza ibirenge nzajya nkumaza nzajya nkora ikintu cyose ntabwo ari ngombwa kuryoza ibirenge hari ikintu ngiye kukubwira kandi umaze iminsi umbaza igihe kirageze rero kugira ngo nikubwire buri munsi ntabwo wajya kumbwira ngo urashaka kumenya icyishe so ndabishakana n'iyi saha ngo Kanyana ntabwo ari mushiki wawe utega amatwi cyane kandi unyumve uriya Kanyana ntabwo muvukana Kanyana ngiyewe ndi nyina wabo tuririya mu mahanga ndabyibuka murumuna wanjye yaje kurwara indwara ikomeye cyane bigira ugapfa apfuye Kanyana yari akana gatoya aramunsigira kandi twari mu mahanga turi mu buzima butugoye cyane mukandore bavandimwe mukuru wanjye twose ibere rimwe ndumva ubuzima burimo bukendera ndumva ntashobora kuzasubira mu Rwanda ndarembye dore uyu mwana ni imfura yanjye uzamurere uzamufate neza kandi uzajya kumutera telefone ushyiremo akasimukadi hariho nimero za se ndumva ndimo ndasaba yakwa uzamuhamagare handitseho papa Kanyana uzamuhamagare kandi ndabizi azakwitura uzamuhamagare ari mu Rwanda ndasaba yangwara Mari, ese koko Mari winsi kumwana mwinda ushobora na wa musirikari yantaye Mari Yesu wewe kugutaba Mari tawe simana koko mbigenje Mari tawe Mari nanjye nari ngutwite ise wa Kanyana rero yari umukiri nahanga muri iki gihugu nza akomeza yandikirana na murumuna wanjye kubera ko twarasaga nk'intobo niwe witwaga Marita ubundi njye ntabwo nitwaga Marita nanjye nkagendera kuri izo makuru yamwandikiye muri urwo rukundo bigera nubwo shaka ibyangombwa ngendera ku mazina ye ya Marita ndaza ngera inaha ndaza nza ngutwite kandi ufite na Kanyana ndabyibuka narahageze tubana neza ariko igihe cyarageze arabimenya arangije ashaka kunyica agambirira no kunyica pe atangira kubafata nabi njyewe naramutanze ndamwica kubera mwebwe kugira ngo mubeho kugira ngo Kanyana nawe abeho kuko nta kundi nari kubigenza kandi urumva yuko na muntu nanjye yari yasigiye Kanyana ngomba kumurera niyo mpamvu rero wumva abantu bavuga ngo Kanyana ntabwo muvindimwe kwa nyoko wanyu ikindi cya kabiri papa wowe ni umusirikare nta nubwo nzi ahantu aheruka yaranteye inda gusa nuko nguko byagenze
bivuze ko ibyo byose wabikoze kugira tubeho. ibi byose nabikoze kugira ngo ubeho, kubera ko nari ngutwite. Mbikora kugira ngo Kanyana abeho, kubera ko nyina yari amusigiye kandi ari mutoya. Anti, wowe kandi Bite Fisto? bitese abuse kuri no muri no minsi usigaye utuje, niko abanyamahanga mumera. Ngomba gutuza ariko Fisto. Niho Abanyamahanga nisomera Nyampinga hano yandyoheye. ariko se uriya mukobwa nabonye hano mwiza byatari nuwaye. Aho inseka Uravuga Kanyana se? yitwa na Kanyana. Koko ni kameze kabisa, na Kanyana kabisa. Fisi. Fisto. Ati yaje wowe bibona koko. Ngabibona umukurikiza Erega ni ijisho. mwiza afite igikundiro. Mva rero nkubwiye ibya Kanyana. Bya Kanyana umukobwa w'indushyi. Ese nagiye mbona n'akana kari hano. Kariya kana nake. Hi. Nake se? Nake ni ukuri. Uriya se yanabyaye? Ariko se Fisto mbizi ukuri. Ntiwamurobeyeho. Ni mwiza pe. Sibyo navugaga. Anti ibyo tubyihorere nacyo tubyihorere ariko. Aya Fisto imbwire cyane. Umva reka njye muri siporo ndaza kukubwira. Urambwira neza. Ndimo ndashaka kubaka umubiri ntubibona se? Ndi bukubaze neza. Agamana. Fisto yarakuze. Fisto ushobora iki hano? Kanya bitese. Ni cyiza. Neze neza se. Meze neza. Uranekera icyayi se? Ndagiteka nta kibazo. Uranterera ipasi? Ndabikora mbora basi ugende niryamire. Usiri ijoro nibwo uje kubimbwira. Ndashaka kukwibutsa nyine. Sawa. Uragarutse? Mwajye mwiyubaha. Ntiwaye iki se? Ese ubwo umuhungu waza ajya asohoka nawe winjire? Oya, akomoka mu mwana. Ese ni umwana iki? Ndeka ariko. Ngabo basi. Mvugiye rwose basi nzitahire. Okay. Bosi. Uremeye se? Nibagiye kubabwira umwana wanjye bamugaye bambwira ko arembye none nshaka amafaranga yo kumuha. Urashaka ngahe? Ayo mwana wese nayemera. Ngabo basi. Urayakura hano. Sibyo? Sibyo? Bosi yama. Urakira basi. Urishimye? Okay. Sibyo? Kamari, ko watinze kubyuka byakugendekeye gute? Mama, amagambo wambwiye
uraho Fretier Aneza mukanya komera cyane umeze ute ndaho nyine bisanzwe ko biruka nk'uwayobye wabaye iki kandi ubu uri wenje kureba ugize amahirwe rero duhuye nanjye ndi kujya hariya kuri pariseri yanjye Kalisa ntiyakubwiye ko ndi kubaka ubu nyine ngiye kureba abakozi ugiye kureba ibikorwa aho bigeze ese uri kubaka hariya ntabyo yigeze ambwira aracyamvugisha se ugira ariko n'undi muryango wawe wamaze kuwicamo Kalisa mupfiki kakwemera mupfiki ndabizi ko muri inshuti mugira inama pe uzi ko yarongoye Kanyana nako rwa ruhinja Kalisa twaraganiriye angezaho icyo cyifuzo kibe ngiye numva ntacyo gitwaye kubera ko Kalisa ni umuntu mukuru yateganyije umuryango ashobora kwifatira icyemezo reba Kalisa uragira ngo Kalisa ejo tuzamufunge yafashe ku ngufu yafashe icyemezo nk'umuntu wari ukeneye nyine umugore nose muramubuza ngo mwebwe azabarongora oya mugira inama nk'umugabo mugenzi we icyo renze no kugusaba urumva amureke pe mugira inama ahumva agatekerezo wamungereza ndakumva reka tumuhe Fisto umuhungu none se Kalisa teretera Fisto ntaga mutereta ariko niwe mwana bangana kuva hanze batarabimenya byaba ari byiza ntabwo ari byo Kalisa ni umuntu ushobora kwifatira icyemezo Kalisa ni umuntu uzi icyo akeneye Kalisa ni umugabo w'inkaka ukorera amafaranga bose baramwemera none ejo uragira ngo muzajye muri gereza ngo bamufunze twamufunze we kuki utanyumva koko wamba bari ko abinkorera ukamugira inama ariko mukanka urabizi ko turi inshuti ariko ntabwo najya kure y'icyemezo umuntu yifatiye okay basi reka tubireke niba ubyanze ubwo nzareba ahubwo ni mumushyigikire muri icyo cyifuzo mu cyo guteza amakimbirane mu muryango nzareba ubundi buryo mbinyuza mwarananiranye se Pascal kumva ko bizwi inshuti yanjye magara ambaye ko kazajya kundebera Kanyana mva ndahe sinamuhinguka imbere kubera ukuntu yabaye nabi umva n'uwavuga izina Ndahiro yumva afite umuriro ahita agatwika kabisa ibyo bivuga ubwo Kanyana ntabwo ashobora kunyanga nanjye ndamukunda pe nubwo namuhemukiye ariko sindaye atakwanga uzi ukuntu yabaye yanzobe wari uzi umva yarashupiye umwana we mwabyaranye we kubera kutagira umuntu umwitaho kuko atagira kirengera umva umurebye bagira agahinda none bivuze umwana byo ndumva nahaguruka ngo ngende ariko nyine amaguru ntabwo anyemerera gusa ndahiro inshuti yanjye ko nabonye muganga agusuzuma yakubwiye ko uzakira ku buryo ka kagara utazongera ukagenderamo ibyo ntibizi ariko n'ubundi ngomba gukira ko ngomba kugira icyizere inshuti yanjye yangana uzakira nabyo nzakira ariko burya ngomba kugira icyizere Kanya gitese Nsa meze neza meze neza wacicitse ndi kuvuga ariko se Kanya uriya ugiye kubana na papa ubona atari njye tuberanye nguki uvuze nguki ntabwo ubibona se ubwo urireba ugasanga njye beranye nawe soni wowe n'undi imyaka ingahe se imyaka ingahe ngingana nawe waruswe ndewe ngingana nawe hano isoni kuki ibyaha byinshi byisumbukuruza kubuze nyir'urugo ko yapfuye se wamwishe umva ndakwiyamye soni kandi ndakurega kuri so iki bwigize gute ubwo urumva umaze gukura gatuza kabyimbye ntacyo mbwiye nigendere se kabona si cyo ndakurega kwa so ibyana by'iki gihe byigize bite urahangara nawe reka nkureke mbe nigendeye Kama utansubiza uje gukora iki hano muko nje gukora iki ubwo ntabwo wibeshye inzira hano ni muri alimentation hari amata na fanta bikonje wabonye icyapa hariya gihari yego ndabizi ko nari wawe njye Ndahiro yarantumye Kanyana nimubwire ngo umva ngo yarapfuye n'abamuhambye barasaze genda umubwire
hega mana yanjye dore imana iri hariya mu ijuru ugenda uyisangeyo si rwo buguru ugenda ntuzongere kugaruka hano ni muri alimentation n'ibintu wankoreye wowe yetesa zawe ndebe hano isoni nitereko ariko se uracyagira ubukire gitwa koko agenda ndabugiranye n'uretse bwashize siko n'ejo bundi turi ku kivu nabonaga byagutonze shaho ubu ndabikumbuye oya mvumbuye kujya ku mazi ukuta najya musa nayo kubasigaye yatinya nkaswe mu kivu azubwo mu rugo nabonaga umwanya wo kujya koga abushije tuzajya ku mazi oya ndeko tuzabanza turi muri massage sanjye rwose ndashaka ngo tubanza kujya koga tuzajya ryari ejo yego oya ejo ntabwo byakunda kubera iki hari umusore bari bohereje ku kazi kacu avuye hanze w'umuhanga muri machine kabisa akora impanuka nashaka kuzamerekeza tukajya kumusura iwabo nta kibazo rwose ahubwo ejo tugomba kubanza guca ku mazi tukabona kujya cyangwa se tukabanza kumureba tukava tukajya ku mazi tuzajya kumureba none tubone kujya ku mazi urishimye cyane nanjye reka ngusaba kandi noneho wambabare nkajya kureba match kuki bagomba kudomace nibyo shaka reka musaho kwansiga njyenyine wihanganisha office ndamukira kubanguke sorry nibagiwe nyine Fisto nyine yatararye yaje tararye nyine araza kam ibintu bidafatika uriya ndamuzi sibyo Fisto ndamuzi imbere n'inyuma iyo aje agasanga hari ifiriti hari n'inyama ubwo bamufatishije ndabikora shiri uriya ni umwana ntugire ikibazo sibyo ngagende banguke ntukubaganire sibyo yego shaka reka nkugire akantu gatoya ndaje kuko Come on. Kamari mwana wanjye koko urandakarira ndiye kwa kubyara uzi n'ukuntu narushye mubyara uzi imihangayiko nagiyemo uzi ukuntu nabareze bingoye urandakarira gutyo cyakwereka ukuntu nahuye na Kanyana ngahinda umushyitsi ngaho nyumvira ariko wowe uzavamo umugabo koko wowe uhinda umushyitsi imbere y'umugore koko uzavamo umugabo wowe okay cyangwa urashaka yuko nziyaho nanjye noneho mbasige nawe iyo wangiye kure wumva ukuntu bimeze ubusa ahubwo urumva wowe kwiyahura ari bwo butwari none se kuki wowe uri kundakarira bene kano kageni shiribiti sanze ndi kubikira umwana ngasinzira imeza umwana hari aba yaniriye nabi muzimana iki se shiribiti si kutavuga se bite byawe ko mbona ntazi uko umeze iyo ndi mu bibazo bikomeye ibibazo Kanya uratwite ndatwite mama wawe yampaye umuti ngo nkuzanire ni akantu rwose koroshye cyane to uyu ni umuti uzavura rwose Kanyana urumva uzamuvura buriya ajya arwara ifumbi ariko atinya kunywa imiti ya kinyarwanda sibyo uzagenda umushyire gutya mu kaji sibyo mama wawe ashaka kukwica yampaye amafaranga menshi hamwe nagiye nyakoresha reka nza ndi nyakwereka wayihurire ibyo ntabwo mbyumva neza mama avuye umuti ashaka kunyica karibu
Ndahiro. Kanya. Kanya. Ndahiro. Uramuzi? Nisubize pesha. Umeze gute? Afite ikibazo cya sima. Ujya hafi. Nabonye abasha no kwegura ukuguru. Nibyo? Abaganga se bakugeraho byibuze uko bikwiye? Yewe bangeraho pe. Ngerageza. Nibyo? Bankunyije no muri scanner babona nta kibazo kirimo. Ntegereje nyine ko ambwira byose ko bimeze kamisubizo. Nibyo? Okay. Kirimo tutunari muzaniye abishyira ngaho kaza gufasha. Sibyo? Nta kibazo. Reka njye kureba uramu. Ngore. Maze wihangane, sibyo? Mungiragaruke. Sawa. Akanya no kuko uragiye kuko. Nari mukeneye. Umeze muteze. Shatura. Atwabaye mwiza. Ni urugo rwiza. Iyo mu rugo rwiza nawe uba mwiza. Amakuru y'umwana. Shani mwiza ahubwo yaryamye. Nanje kumusura ubwa mbere none nsanze atsinziriye. Oya ahubwo mu kanya gato ashobora kuba abyutse. Ahubwo simbaza Imana iziki. Sha nta kintu dufata. Oya sha umunsi wa mbere cyo kunsura nta nicyo ushaka. Aha yawe ikigora mama. Ahubwo ikintu nashaka kugusaba Kanya. Basi nirengagize ko nta kintu nigeze ngufasha. Oya nta kibazo yaragiye. Gose nta kintu nigeze nkumarira. Mbabarira ugirira urukundo wakundanye na Ndahiro. Usiko Ndahiro yagiye agatindirira akagira ikibazo cyo mu mutwe kubera urukundo mwagiranye. Umva nkubwire nimba ari byo byari bibazanye. Bobure hano mugende. Kanya. Urabizi neza ko ndi inshuti ya Ndahiro. Ntabwo nagwisha ibintu byabaye kuri Ndahiro pe. Mfite ikibazo. Ararwaye amerewe nabi kandi aramutse akubonye. Nzi neza ko yakira. Ariko ntabwo umva Ikinyarwanda. Nzi ko aramutse akubonye yakira. Shakanya tubabarire no. Umva babwire. Mvuga Icyongereza kugira mu nyumve. Ndavuze ngo nimba byo byabazanye mbabure. Mfite ibintu byinshi byo kwitaho. Mumvire hano. Mugende nihuta musaza ngiye no kugenda. Umva mwambabare mukagenda. Byinshi. Umva. Habuba ko muri abantu b'abagabo. Akundi ntibambeshya. Uriya koko Ndahiro cyanshaka. Ubu nava kundi mugabo akanyimira. Cyangwa shakunya ku mwana wanjye arabeshya nawe nzamuha. Yaranduhije ndamufunikira. Ako asanga ari nabyo. Ndahiro yarankundaga. Sinzagiye koko. Ko wese bite? Ndakubona umeze neza. No minsi uri gukunda mu rugo. Nanze kwica ubutumire bwawe wagira ngo warambuze wampamagaye nk'umuntu wambuze. Felicien. Ndakumva kabi. Ni ibibazo pe. Ibibazo biri muri runo rugo bimaze kundenga neza. Umuntu wabwiye ko ufite ibibazo yaguseka no kuntu usa. Urayaga ahantu hose uruzuye maze wagira ngo uri umwe mu bakora ibitangaza bidasanzwe muri no minsi. Urabura mushiki wa Mukankaka se? Arandembeje. Urakumva munono urwego ageze ngo ntashaka yuko mbyarana na Kanyana. Ngo habe namba ntabishaka ngo umwana ngo yatwazabyara ngo yazatera ngo abana banje ku migabane ngo nibiki byose kandi uzi ko cyagiye turi kumwe. Nakubwiye ko njya gushaka Kanyana. Nari nabanje kubitegura. Njya gushaka Kanyana nari nabanje gutegurira abana banje zikora kujyanye ku kibanza cyanjye. Ubungira ngo nzigiye kuzo. Biri muri finissage. Uri kubyumva? Ndabyumva. Nukubona nta kibazo ngiye mfitanye n'abana banje. Nabo tuzabyarana nabo naranje kubategurira. Si kibazo afite. Wenda muzakomeza mu biganiro ariko igitone nka Kanyana. Uko
nkurikije uko nkubona nuko bakivuga utakibyaye umwana wawe wundi ugomba kumubyaraho umwana dore ko udaherutse guterura ikibondo. None ejo bundi yarateruye ibintu inkuru y'incamugongo niko navuga ngo ni incamugongo ngo nireke ngo Kanyana ngarungurwe n'umwana wanjye Fisto ngo ngewe ngashakire ngo iki cecuru ngo kitakibyara ngo cyacuze ngo cyagize gute ngo nicyo dukwiranye. Bayibaza nasangiye umugore n'umwana wanjye. N'uwabyumva wese yaguseka. Oya n'ikindi hari ikintu ngewe ngomba kukubwira. Aho kugira ngo ngendeke Kanyana mureke nturebe ukuntu mfite uruhara umusatsi wakongera ukamera. Ni ukuri kose. Ndahiro uvandimwe wabashije kugera hano twese utano habaye iki? Pascal gusa ndashaka kujya kureba Kanyana twe. Wabanje kwakira wabonye atarashatse umusonde n'umugabo we nubonye ari iki? Nusu Pascal umbigenze gute koko? Umva Ndahiro nshuti yanjye cyo nakwifuza uko wabanza ugakira kubera ko ntiwagira uburwayi ugira urukundo ugira ubukene byose byaguhuka ariko uzabanza ukire. Sheri kumva urwumeka nabi byagenze tubarwaye. Ahubwo nsigaye ngenda nkumva ndananiwe. Ni ugukora siporo rero sibyo? Ajya Oya ni ugukora siporo birakabije cyane. Agushara ikintu maze iminsi ushaka kukubaza kandi nakibonye igihe twajya gusura musore Ndahiro ko nabonye ijisho ritari iri ngiri bite byanyu hagati yawe nawe. Shiri ngira ubwoba iyo mbonye umuntu yakomeretse siko mbivuga nkumva ijisho rimeze nibyo. Naragize ubwoba buriya impamvu yahise ngenda numvishe ngiye gupfa. None se Sheri ubu ngenda ndamutse nkomeretse ntabwo wandwaza? Wowe nahitampfa bivuga ahubwo nahitampfa. Basi cyakoze ngenda nagize ikibazo kabisa nagize ngo hari ikindi muziranye basi mbabarira Sheri. Sibyo bpe nica mande nica mande sho nuko pasi ndakunda. Mugomba kunkorera akazi neza kuko ngiye kubaha amafaranga. Kurari amafaranga muragabanyaho make. Ahubwo tugabanya mere. Muragabanyaho ndabagirira. Akazi rega karakomeye. Ngiye mfite 500 handi nabona. Okay, niba ari akazi kanjye nkora akazi kanjye ukamenya. Nagufagitira yumereza. Ntabwo rero ugomba kugaba. Ndavuga 500 niyo mfite murayemera cyangwa ntabwo muyemera. Nimba kandi bibananiye mubwire fata undi. Mere 500 wallahi ntakimwe yakora. Ebana ngaho ni mugende hari abandi wana. Umva mere. N'ubutaha waduha akazi. Yes. Nta senkani ifite. Sensa murayarya cyangwa murayemera? Yes. Ariko mere ikitondera ntabwo umuntu unyinisha iyo muze akazi kawe mukarangiza neza ugomba mane ndabizi. ntabwo umuntu unyinisha mu buzima. Nindi kuko ni wowe. Uraboneza. Amakuru se? Amakuru ni meza. Ko numvaga muvugana n'abandi se bari ni ngewe waruraho urabizi yo ndaga izabukuru. Hari igihe usanga nivugisha nibutse ibihe byagiye bishira ukuntu abana babanzengereje hano. Nari mbe mu masengesho ndavuga kabiri n'umusuhu. Rwose nari ngiye rwose kuguhamagara. Muse gatoya. Mwari muri kunshaka. Imana yawe rwose turagukunda. Ikomeza kundengera muri byose. Habaye iki? Kumwe mashi. Mama wabihora wala. Wamenye
birakwiriye wowe hano hahita urankubita umugeni ukaza unyijijishaho ngo nta kintu uzi naramaze kumenya yuko amabanga yagiye usuyaza imana yawe ngaho igenda ikukize toka mukora akazi kawe bayi niwe wisize kigishakoshi cyenda gifite mujyane genda murandira yihute mwemwe tubabareke nasuriya tuba Kanyana, uvuye mu rupfu mama we yagiye kunyica ururusha abasaba barafata baramuha amaboko yose maze bamfuka mu maso bajugunya mu rwobo ubu maze guca mu rwobo nambara akagakanzu gusa imyenda yahindanye impapuro zimanaguye yabona nabitse ubu ngiye kwikumanira bihubye uko byakabaye uriya ntabwo ari mama wawe ahubwo ni nyoko wanyu ntabwo ari mama wanjye mama wawe yitwaga Marita uriya yitwa Mukandori yabaga rimwe na mama wawe ndabyibuka neza mama yarabimbwiye mama wawe yarapfuye yiyise Marita kandi yitwa Mukandori aragenda abeshya papa wawe atari we Marita kubera basa papa wamaze kumenya ukuri ko atari we Marita aravuga ati uyu mugabo azanyirukana ahita amwica Kanyana nibyo nanjye ngiye kuzira ibyo wamati maranye imyaka 25 ndabimenye Kanyana please nabara turi kuri polisi niba wikunda nanjye ukaza uri inshuti mbi imyaka 25 tarabimbwiye soni ntamvire mu rugo ndabaje kuri polisi ya rugo Wiriwe madame. Wiriwe. Wewe Marita? Kubera iki? Umbaza izina ryanjye? Narinje ubutumwa bwanyu kandi nashaka kugira ngo menye ni ari mwebwe mbashe kubagezaho. Ni njyewe Marita. Burafashwe n'ubugenzacyaha bwa polisi y'igihugu. Mwese nakoze iki? Nibabimenyeshwa unugira ku biro n'ibintu bike bakubaza hari amakuru ushaka makeya bituma utagaruka mu kazi wawe. Ubu none aha ngaha tujya niyo tundu cyakoze bitukaza. Ntacyo warutumva koraga mugende ndabasanga. Oya, wabwira umukozi akabikora ntabwo ari umwanya munini n'amakuru make bari tugaruka. Nta kibazo zirambara mu ntacyo. Nonese ko mwambwiye nkagira ahantu njya nkamuka mbona ntacyo muri kumbwira. Ariko Karim, iki? Uramara amaje koko? Ushaka kurongora uriya mugore?
ariko reka nkubaze ikintu usigaye warariye amavubi muri no minsi bisigaye byarakugendekeye gute umugore w'uruhinja nese wagira ngo bari we ndongo ukagira impuhwe wamboneye undi wundi sera atenye ko karengura umwana ngana n'uwo zana undi none wo mubona ariko papa iki se wowe nagiraga ngo nkubwire ko nutumva inama tugira hano wowe wifuza ko azabaho neza azababara ubuzima bwe bwose cishika washinzi we ceka ndakuye ngo cishika ntaza mufite aho wimucecekesha jya vuga nti simushaka hano se ko numva umucecekesha cyakora reka nkubwire niba umaramaje kurongora uriya mugore kereka niba mutazabyara n'undi mwana mukarera uriya yazanye wenyine ari wowe ari naka gashinze mwese nta n'umwe ufite itegeko muri uru rugo hano ni kwa Kalisa muri kumva neza babone mwagiye Fanny? Non. Magari Fisto zanga. Fisto? Papa Anti wanyariye. Muhamagara. Anti. Ibyo mwifuje mubigezeho. Ubu Kanyana ntiyagiye. Ntimwifuje ko Kanyana bahangaha. Ubu none haragiye munezero. Ati genda. Ndakuyamye. Hita usohoka mu rugo rwanjye. Gira vuba. Nagende nyine Kanyana asibiki. Ndakubwiye ngo sohoka muri runo rugo rwanjye. Urugo rwa Kalisa ntago ari ugushinze nkawe. Sohoka are. Toka gasozi. Nuko usohoye. Nimujye mu nzu. Uri musaza wanjye. Musaza wanjye ukasora nabi. Genda. Urakabagirwa ibisiga. Hejuru ya ruriya ruhinja. Se buri uzajya uruheka cyangwa uzajya ego. Ndakubwiye ngo sohoka ugende gapfumba. Utanamwara. Kwagenda azunguza amabuno nk'ubugari bwatemye. Sha, uzarindagire kuko warindagire turakarindagire. Uragapfupfumba simpiri. Kandi Felicien narabikubwiye. Ese nk'imari yangiriye. kuko ntagufite imboga ntashobora kuzabishobora mfashe icyemezo ko nizi iwawe Nana tugende mu nzu Forget the peso. Adesso vediamo twumve. Volete twumve? Ciao. Friends the peso.
sheri babona rero Imana yandemeye ukuri reka nanjye nitonda nk'umwana wanjye uyu ngiye nitwa nde igihukiro nitwa nde papa uyu yitwa nde yego bravo uziko kera yatangiye kwita papa yarazi ko Kamara ari papa ngo muke ukuri najyaga mbwira ngo dore papa akunda Kamari kubi hata sio nkunda wabonye papa wawe akunda papa cyane inchwi bravo onye ko umuntu ari umuhanga nka se ake wowe nino inde inchwi papa karibu Kanya ndi hano kugusaba imbabazi pfukamye imbere yawe na Ndahiro ndi kugira ngo usabe imbabazi naraguhemukiye cyane umutima urankoma naraguhemukiye bitewe na mama wanyoheje kugira yibwizeho imitungo yawe baracoza nakubariye humura rwose humura Kanya ugize neza urakoze cyane Kanya ndakwinginze mbabarira banakuwe rwose humura nawe cyenda bine uri umugabo pe burya umugabo nk'umenya amakosa yakamenya no kasaba imbabazi ibice bibi ibice uziko abantu bose bajya mu marika yarabamanukiye ahubwo nabikira Mariya gute uziko namushyikiye nyabwiye umusabira imbabazi rega sheri iyo umuntu akoze ikosa abizi ko ari amakosa igihe kigeze yitekereza akaza no gusaba imbabazi Imana ishimwe uwo ni umwuka wera wo mu ijuru uba utumanukiye rega gukosa ikibi nta gihe kijya gitsinda na rimwe mu buzima murama wanjye Ndahiro mugize neza kumbabarira nta mutima Gwebu mwishwa wanjye Gwebu amaze nawe umbabarire naraguhemukiye umbabarire cyane sibyo naraguhemukiye ahubwo Kanya nagiraga ngo nanakubwire ko ibyangombwa byose by'imitungo yawe namaze kubikusanya sikamara vugisha ukuri ni ukuri ndayifite namaze kubikusanya byose ubu hasigaye rwose Kanya na kujya gufata ibyangombwa bya burundu by'imitungo imitungo yose mama yari yarafashe ngo niye ayiyitirira kandi ari yawe byose iri mu biganza byanjye ndayifite rwose